Wama izwirizi mangari nimitini bokusitjerinjiru. Bishura vera bazamuri kambizuba. Yesu bazatwambi chikamba ryubugingo. Umwitegu kukwazagaruka vuba. Imana ishimwe. Tuzabakuri yangoma, tuzabakuri yangoma. Imibabaro nishiramana, tuzabakuri yangoma. Muhumurabera tuzata kandi muhumure Imana nashaka kutwegera aragaze umwuka zinamunesha nimuhumurabera ijoro n'igihugu cyacu cyuzuye mwamaho mu gihe tuzakigeramo tuzahimbazayo Umukiza azahanagura amarira yanjye yose tuzanezererwa igihugu yaduhaye mu gihe nanirwa mu rugendo rwanjye ndebe ishuku izera ibitari Nyamirambo tuzatuma uruho ndetse tuzahazwa Yesu mukiza niwe watura n'igitangaza pe n'igitangaza rwose n'igitangaza ko Yesu yankijije umwuka we wera n'ujyonyobora uzangezi wanjye mu ijuru j'irai là-bas près de mes anges près d'Emmanuel Mes consoles, passant mon temps à la louange, dira Jésus un grand. Ya, buri ya kudakumburi wanyu biragapfa. Umuhungu wakoye umukobwa agafata irembo agakwa hanyuma agatebutsa ntagarukye gufata umugeni ni danger. Hari umugabo wadukoye. Yaraturambagije abikorana kubwo umwuka wera n'abakozi b'Imana aratwegeza aradutongoza hanyuma turamwemerera afata irembo 2 ayifatisha agaciro gakomeye cyane amaraso ye 3 ntiyafashe gusirembo ndetse yarakoye kiguzi n'umwuka wera hanyuma 4 adusigira ikimenyetso nka rwa rupeta rwa engagement Amaze kubikora avuga ijambo rimwe ngiye gutangira rwa ngo mu nzu ya data hariho amazu menshi yo bitahaba simba babwiye ariko aya mazu arahari niyo mpamabwiye ngiye ndagiye ngiye kubategurira hanyu nimara kubategurira nzaza I like that nzaza mwani bagamo ntabwo ndi umuhungu irresponsible ufata irembo Kigali yagira Belgique akarongora umuzungu kazi akibagira ko yasize afashe irembo Kigali yafashe irembo azaza ndavuze ngo azaza azaza namara kuza umve impamvu kugira ngo atujyane bishireho sha atujyane ntimuhagarike imitima yanyu mwizere imana nanjye mugire gute munyizere verse 2 mu rugo rwa data harimo iki iyaba adahari mba mbabwiye kuko ngiye simuseme bien aha bandi cyangwa hacu verse 3 kandi ubwo ngiye kubategurira ahanyu nzagaruka I like that amategeko y'u Rwanda n'ibihugu byinshi na ya Kongo aho nasezeraniye muri article yavuga ko umugabo ni udetermina urugo bazabanamo nyandi magambo y'umugabo n'umugore badafite aho baba icyaha ni cy'umugabo bakavuga ngo Mugore uzagenda umugabo n'uzahitamo icumbi ryanyu muzabana no mu Kinyarwanda kwinjira umugore ni gisebo niyo mpamvu ubwo nubwo yabafite amazu 15 nyarutarama murakoresha kicukiro abaza gusange yo mbere ko uzanya nyarutarama wayigurishije so aya ni amategeko rwose kandi nubwo yaba ari grave niko bimeze kuko ntabwo umugeni ari we ucumbikira umukwe umukwe ni ushaka icumbi umugeni akamusanganya So Yesu ni umunyarwanda. Ndavuze ngo Yesu ni umunyarwanda.
amaze kudushaka yasize ijuru asiga ubutware asiga ubwiza asiga imbaraga asiga ubumana yiyambura ubusaramanuka amaze kumanuka atanga amaraso ya pane ya rubanda aye kandi yera de atavanze amaze gutanga amaraso ye amekinga shua ko tumaze gukura hanyuma aravuga ngo je vais vers mon père vous préparez une place et quand je l'aurai fait je reviendrai na buriya na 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 kintu kiruta umukobwa uzi ko mu minsi samedi bazashakana uzahure n'umukobwa vendredi ari muri salon soir ari gusezerana samedi ahameze gutya ngo pubu ariko nabona abaruko ntibazi ko tuzarongorwa vraiment bwana metuo atarudia hanyuma aravuga ngo maze nimara kubategurira hanyu nzagaruka mbajyane none wagiye kubivuga neza abajyane he yani magambo sindi umuhungu w'ikigwari je suis un jeune homme responsable et quand j'ai fiancé ma fiancée je m'assure que j'ai où la mettre ntabwo ndi abahungu b'abavantiriye bareba gusa bagakunda abakobwa 15 nka keyboard bolinde boto boata oya rwose yombisemo ndamubwira hanyuma tugapanga hanyuma nkakora repeat akite ngashaka igiceri ngashaka icumbi iriya jambo ngo iwanje mu yandi magambo ntabwo bazabana hanze niwe kandi we murahaza umva rero ngo ahondi namwe muzabeyo Mwani magamo nkuko mukwe abana n'umugeni namwe muzabane naho nzaba tabwo iwacu ndituratahaka bisaba abantu benshi basana bitwara nkaho batashye erreur technique wenda se wabaye imbunzi nkatwe gutyo uvuka utabona urwanda he ugakura uragira ihene hamwe n'abashi utazi ni ugana nta kibazo nubwo watashye mu Rwanda ukabona passport nturataha reality ini transit gusa udafite visa ariko still haraho tuzata like it or not ifata uko ushaka ifata uko wifata someday uwagukoye azaza kandi bigaragara nuko atakiri kuri abarebesha amaso barabona uburyo ibintu byihuta cyane kere kuri umuswa azaza adutwara azaza aturongore azaza atugira umugeni azaza impungenge zose za fiancée na tebutsa zirangire azaza atujyane aho aba kuko ubu ngubu turasa n'abakiri iwacu kandi iwacu ari ahantu turasa n'abakiri kwa papa na mama kandi baradukoye so ntidukwiriye kubahangaye ini trisheri tugomba kubaho umutware wacu ari hanyuma rero namara kuza abatabizi reka mbabwire uko bizagenda ariko simpatinda nzabivuga n'ahandi hazavuga impanda ya marayika ukomeye azayivuza avec puissance pampara mabirire maze abazaba basinziriye mu yandi magambo abapfuye mbere yacu abishwe n'amazi abakaswe n'umupanga abatarubakiwe abubakiwe neza shato abatawe mu misarani abakasakasa bataraboneka ababonetse abari muri museum abari muri site genocide abo basizeho beto abo habariwe n'ibisimba kugeza ubwo badasigana kandi ariko bari mu mwana kubera ko bamize adapfa uwo ni uzabazura kubera ko bamize yazutse ni uzabazura kuko ntabwo asigara bibiri ngo il n'était pas possible que tu laisses ton sang voir la corruption uwo ntabora hanyuma rero hazabazura abo ngabo baza haba batubanjirije ba Habimana Bosco ba Deo Mazimpaka n'abandi bose n'aba basemukanya Antoine abandi bose bazima mvuge saba hafi abatubanjirije just to bagasinzira ava bakagira ibitotsi imbere yacu abo bazatubanziriza
igitaka ntikizaba retena hakuna tamai hakuna basavayo umwami wacu azaza ntazakandagira hasi turi ya mbere azaba ari mu kirere hariya amaso yose azamubona hanyuma rero mu kirere aho bariya bagire kugira ngo pyaka tapika we budongo tapika tapika nubwo yaba yarakatswe nka sosiso azaba reini kubera umubiri mushya nubwo baba ayitu maze agira ibituro byose vide ariko hari bitazaba vide abadafite Yesu ntawe uzanyeganyega ndani kini kandi na beto yako aho rwose ntawe uzakuderanja ibyo ntabwo ndi guhimba biranditse hanyuma rero babandi bamize Yesu uwo w'igitaka kidashobora wawundi ni uzabazamu ujya ubona iyo ufite gutyo ukagira icyitwa sumako ujya bijya ngo pafu cyangwa se ema imisumari yose ujya ngo kuriya niko tuzakururwa iyo basize gutya kandi ugakukaruzi icyitwa icyuma cyose kijya ngo uzashyire uzafate ahari indodo cyangwa se hari udushinge cyangwa nanu ushyire gutya ushyire urukuruzi gutya izina niyo muntu rukuruzi nyine aradukuru ariko nta uzakururuka adafite rukuruzi muri we aha rero niyo tujya tubwiriza abantu tubingingira gukizwa bakagira ngo turabashakira idini hoye rwose it's not about din na teranaje ni mirage ntabwo ari ikibazo cya uteranira he ni ikibazo cya ninde ukurimo si ikibazo nawe nuko wicara si ikibazo n'akazi na dinite ni ikibazo cya uyu munsi akandagiye aha uzazamuka cyangwa uzasigara de abazaba bahagaze ntatwe tuzakubitwa imirabyo icyo bita transmutation ababonye filime basetse ababonaga filime kera ababonaga za tuzakubitwa imirabyo hanyuma rero tumusanganire ndavuze ngo tumusanganire ndavuze ngo tumusanganire ndavuze ngo tumusanganire maze tumusanganire atujyane for few times bamwe bavuga imyaka irindwi abandi imyaka ibiri n'igice hanyuma aturongore namara kuturongora tuze hano apana gutegeka mirere tuzaza ubwa mbere honeymoon niyo millennium niyo honeymoon tuzaza hano n'umwami wacu azaba ari ku ifarashi yera yambaye imyenda y'igitare udufaransa ngo ni fele maze tugize bahangu kiza ngo we yambara umukandara nk'abakongomani wambara mu gatuza ntabwo yambara ahangaha niko bibiri bivuga azaba sentire yambara muri poitrine hano hanyuma kiza cyanze ngo roi de roi seigneur de seigneur hanyuma rero uko zatumeze hanyuma rero tuzi hano for mila iyo mila abandi bakora imisemeni kibuye twe ni mila abandi baruga hariya ngo laki bunyonyi yakabari akamara tuwajuru ngo yamaze isi twebwe ntawe tuwajuru twebwe n'imyaka igihumbi niyo myaka intama izabana n'intare bitaryana niyo myaka tuzaba hano ku isi satana afunze fomila nta gishuko nta dayimoni nta interisesi ahubwo tuzaragira abapagani n'inkoni icyo biranditse tuzaragira abapagani na furapu ibintu byo kwitonda bizaba birangiye capa paye noneho rero uzaba uri umupagani icyo gihe nzagucapa shawe ubu ngubu ntacyo nkora ndagucapa na indi ya bukinga utasikira bariya wowe witonde gusa urabona gukizwa hakiri kare utasikira haleluya notre esperance qui ne peut ni se corrompre ni flétrir notre espérance our hope maze hanyuma après mila ya control ya calme ya tugendagenda hanyuma rero après mila bare kurenya kubahwa satan akusanya be akora intambara rumariza no stop ariko izaba iyanyuma kuri we no ku bakozi be niho azafungirwa apana imyaka igihumbi azatabwa mu muriro mirere na mirere hagati aho rero bamutaba umuriro hanyuma rero hamanike intebe mumpa intebe shaka
ya intebe nubwo idasana ariko mu gifaransa ngo le trône blanc intebe yera ibi mbabwira nubwo ufite urubanza rw'amazu n'ibintu n'imyenda yakugabanukiyeho humura araje hanyuma rero le trône blanc ize uwo witwa mana na data ayicareho ahamagaze le livre apanali azatangira na le azatangira ni apana ibitabo azatangira n'igitabo le article défini 5 le halleluya atangira na le livre maze rugira ibyago ntube muri le livre hari abantu barangatu bakunda gusofa ariko ntibari dans le livre bazane le livre bayifungure noneho le livre yo bashakemo amazina nibasanga Kagame Baudouin à droite intama zose à droite ihene à gauche ariko ihene zose ziki bagenzi banjye ihene zirakaba brochette gusa izi ihene ninde waziroze kuba à gauche noneho bahamagare bahamagara amazina reka nipfe kuyamagara amazina amwe namwe akiki droite nawe mbira gauche uyu munsi cyere kubizi ariko nanone gauche nayo irahaba nayo mpamagara kandi kazina mumpe akazina kamwe mpamagara basi kamwe Kalisa Edward Bruno Edward Frank Edward hama Isa Edward ni Isa ara wana twaza amazina ajya gusa oya ndoki twazina ajya gusa nini Isha na Isa biratandukanye hanyuma rero baragutita abantu bari Edward bose maze bazane ibitabo ibitabo n'iby'ibihembo no kwambikwa amakamba naho igitabo nicyo gucekinga salvation ndani awinji ibitabo birebwamo abakiranutsi ariko igitabo kirebamo urimo none rero badushyira iburyo kwambikwa amakamba maze fete itangira fest ariko bagishyira a droite nibwo iyi si ureba izakunjwa nk'umwambaro sete elesie vote roule hanyuma rero hamanukiye Yerusalemu nshya umurwa w'amahoro ufite 2000 kilometre de côté ni carré ni nk'aho kugera Kinshasa iyo ni côté imwe plus donc 2000 tekereza umujyi ufite 2000 kilometre de côté ni umujyi ukomeye cyane hanyuma rero indani niho hari imihanda rero ya zahabu imihanda topaze diama safi yaspi ye imihanda tugendamo tuguruka ntumbaze kandi aho ngaho nta elektrogazi yabo kuko umwana w'intama n'imana ubwayo baramurikira ntabwo bakeneye umucyo nta zuba nta kwezi nta elektrogazi la nyo elehulimye hanyuma rero ibi rero bakavuga ngo nshyiraho apokalipsi 19:6 byahishuriye Yohana 6 le trône blanc numva ijwi rigira rite isa n'iry'abantu benshi n'irisa n'iry'amazi ameze ate menshi asuma n'irisa n'iryo guhinda kw'inkuba gukomeye kwinshi rivuga riti nari ngeze kuko umwami imana yacu zamura sete ibyayi tunezerewe twishime virigiri tuyihimbaze impamvu tuyishime impamvu tunezerwa kuko komu tafasha se I like that tunezerwa twishime kuko ubukwe bw'umwana w'intama bugira bute mu yandi magambo burageze burabaye kandi umugeni yagize ate yiteguye ubukwe tunatiyari kabisa hanyuma wit
kandi ahawe kwambara umwenda w'igitare mwiza urabagirana utanduye uwo mwenda w'igitare mwiza niwo mirimo iyo gukiranuka yabera mwe magambo igihe cyose tukoze neza twambika Yesu tenisha twakora nabi twambagara hanyuma rero cyenda akandagakunda cyane arambwira ati andika yandika iki hahirwa abatorewe kuzakora iki bisubiremo gatatu hahirwa bisobanuye iki hahirwa abatorewe mu yandi magambo hahirwa abatumiwe hahirwa abari indani hahirwa heureux ceux qui sont conviés hahirwa abari partie prenante yo imana ishimwe cyane w'intama kandi ati yo ayo magambo y'ukuri ni ukuri kw'imana 27 apocalypse 27 half hung out 27 yesu yohana 22:17 half out. Umuntu wabonye nasome nta kibazo nubwo yaba atari kuri projecteur 27 apocalypse okay umwuka n'umugeni uyu mugeni ninde umugeni ni Yesu vuga ngo umwuka nanjye nimba uri umugeni ariko umwuka nanjye umwuka na twebwe barahamagara bati ngwino Mwandi magambo umwuka na church barakumbuye. Kumbuye gakondo yo mwijuru. Kumbuye gakondo yo mwijuru. Kumbuye we. Kumbuye gakondo yo mwijuru. Kumbuye gakondo. Juru rya umwe we. Baravuga ngo ngwino. Iri jambo rivuga umuntu ukumbuye. Mwandi magambo uzaza ryari mwami. Nuko umukobwa witeguye avuga ariko se tuzakora mariage ryari ko utinze ibintu nanjye ndakumbuye imana ishimwe ko atazabura kuza ngwino mwami just come lord come master ngwino mwami arahamagara ati ngwino kandi ufite inyota naze ushaka ajyane amazi y'ubugingo reka murebe ahangaha ku rupapuro urunguru runini banditse ngo kandi unkunda azakundwa na data iyo ni A hanyuma nanjye nzamukunda uwo nanjye ninde yes thank you none se kuki Yesu avuze ngo atandukanyije urwa data urukundo n'urwe kuki bitandukanye kuki avuze ngo azakundwa na data atavuze ngo tuzamukunda stop kuki ashize uzankunda azakundwa na data hanyuma agashyiraho nanjye nzamukunda why kuki asize diferense nuko ari inkundo ebyiri zitandukanye reka mbereke hari inkundo ubwoko hafi nka bune mbereka urwa mbere nurwo bita urukundo rw'isano cyangwa filia cyangwa filio cyangwa se relationnel par exemple umwana na se I love my father baramwisha ubu ngubu ntabwo nubona mukumbura sinabwo I love my mom ba ntagiha ariko hari igihe gukundwa kundi umuntu ah papa mama cyangwa se this is my brother ugakunda umuntu ufitanye relation nibyo bita urukundo rw'isano relationnel kanaka turavukana emena na gabe baravukana oh akunda ya gabe akunda gabe nsha gabaraho noneho urwo ni urwa mbere nirwo tusangiye anga njyewe senjaremera n'undasenjaremera mukagira urukundo rwa baremerie gwisan urwa kabiri n'urukundo emotionnel affectueux passionnel nirwo rwa barundi rw'abafana nguna Michael Jackson cyangwa se nkunda mwarimu ona urefu wetu tageuka wafupi urwo n'urukundo rwa emotion wamara kuranya amashuri kibagirwa niba mwarimu ari muremure cyangwa mugufi hauke ariko urakunda nka rwa rukundo rwa instructeur na élève hari abanyeshuri bakunda mwarimu bagatsinda mu manota kwiyo kuko bamukunze harundi gusa bumva aho iki ki professeur iki
agatsindwa kandi kubera adakunze prof bibaho urwo rero nurwa nurwa emoshe urwa gatatu nurwa imana gusa nabo iruha n'ibyo bita agapao urukundo rw'umutima kampamvu tarezo just ndagukunda uri umunyabyaha ngukuruza urukundo no reason ruraho gusa nurwa imana yarukunza bari mwisi sans detail nirwo asuka mu muntu ukihanganira ibipfu bikwanga ukabyihanganira just because yagutsoboje iyo ni agapao akanyuma rero ngiye kuvugaho ni urukundo rundirwa muraza kubwita izina mwenyine Samuel wa mbere igice cya 18 Samuel wa mbere 18 1 Samuel chapitre 18 verset 1 2 3 4 5 turi kumwe haleluya Pepe ya bwana, pepe ya mungu watu, pepe ya kabisa. Nuko Dawidi amaze kuvugana nande na Saulu, umutima wande wa Yonatan uherako uba agati gakubiranye nuwa Dawidi. Mwani magambo bacomeka ni mitima. Mu Kinyarwanda, mu Gifaransa bavuga ngo satasha ariko ntabwo biryoshye mu Kinyarwanda. Gukubirana no kujya kujya. Nani magambo umutima imitima yinjiranamo it's like barasobekeranya baracomekana ariko ni umutima gusa wacomekanye uherako ubagati gakubiranye n'uwa Dawidi kandi Yonatani akamukunda ndetse nkuko ikunda lavi ratangiye na vomerage 2 maze uwo munsi Saul ajyana na Dawidi iwe nani magambo Dawidi kuguru kuna afite Yonatan birabwimuye nta rukundo rutimura bibira bya ngo niyo mpamvu umugabo azasiga se na nyina akaba numufasha we akaramata bombi bakaba umwe harimo to live buriya on prepare mes sanctité gukunda kose kuvana ahantu ukajyana ahandi uzakubeshya ngo aragukunda nta kuvana iwanyu n'umunyabinyoma agomba kuva iwabo nawe urankunda se bien mais sort de chez vous noneho aragenda ntiyamukundira gusubira kwa se ukundi cyangwa se atuma atase tuwa biratangiye rero tuwa mirongo itatu aha bukeye Yonatan na Dawidi ngo basezerane isezerano urukundo rwo aho rutandukanye n'ibindi byose rwo ntabwo ari urwa emoshe rwo harimo isezerano niwo bitandukaniye ni niwo mu rugero rw'urukundo mu buzima busanzwe umugore n'umugabo ahandi Yesu n'umugeni aha rero ntabwo ndaza kuvuga mu kanya uru rukundo rutandukanye na za nkundo zo hejuru ese uru ngo ruri emosiyonere nka za zindi oya hari isezerano no gusezerana kuko yari amukunze nk'uko yikunze verse 4 ariyo consequence Yonatan yijishuramo mu yandi magambo yiyambura mu yandi magambo akuraho umwitero ni iki a court hanyuma yari yiteye ayuha David n'umwambaro we isi mambo ya danje narabivuze ubushize mukagira ngo ndakabye urukundo rurambura yatangiye ku ikoti pa inaenda kisha na shemize pa inaenda hasigaye iki yatanze umwitero ariyo complement d'objet hanyuma ajya agera no ku mwambaro nonese wambuye imyambaro hari icyo abagisigaranye hanyuma ce n'est pas tout atanga n'inkota atanga n'umuheto ubwo ni arme defensive na offensive yo hafi na kure ikindi agira aryamvana mu mukandara ariyo sign y'ukuri y'ugukomera arayumuhanayo mu mukandara waza kupatia mutu sentir virgile chemise single vest hacherasi mpamvu urukundo rw'isezerano rurangwa n'ibintu bine cyangwa bitanu icya mbere ntabwo ruhubuka ntabwo ari akisida nta muntu ukubwira ngo yarongoye parcours de foudre ibyo ntibibaho
nimbara rongoye gutyo pole sana icyakabiri urukundo rwa rwisezerano ntago ruba motive cyangwa force nta muntu babwira ngo rongorwa na kanaka kuko azadutungisha none se nambere umugabo ube kandihera imigeri muzamuhana huye rwose nta warongora abantu benshi cyane nta urongora by force cyangwa se kunyunguru na ka motive basi babaka nisomeshaga amasomo nikaona hakuna mwa ingine na uwe tu fie yake unawa fie yake kuru walishisa mafaya kureka kurugongoro so ukabona ibintu biri motive nta rukuru rw'isano ruba motive n'ikintu impamvu yo motivation yashize wabuvemo tuwa urwo rukundo ntabwo ruri emotionnel mi napenda mi sipendi aranifresha leo hanifresh ye uziko mi ntabwo akinshimisha uziko namurongoye kubera imisatsi myinshi none uruhara rumaze ntabwo tujye gutana bas utuntu two twumwe emotion icyakane gikomeye cyane ngiye kuvuga hanga kandi abatararongora bandebe neza bose mu ndebe neza ndashaka ko mu ndebe pe atararongora mu ndebe vraiment mu ndebe I'm serious urukundo rwa kane ntabwo rurangira uruvanwamo n'urupfu something very aho kuza kizindwara urakarasagwe mbere utarwara unfortunately ndemera ko hari abantu barengana bafite abagabo b'ibisimba cyangwa se abagore b'ibisimba igisimba ntikigira ubugome ntibugira sex ubugome masculine na feminine byose ni ubugome noneho rero ubu bugome ndemera ko ariko hakunamwaye winjiramo uhagaze gutya ukavamo upfuye gusa ndemera amasasu ko hari abarengana kandi nanjye nk'umuntu nakabatabaye hari umuntu ubona vraiment mutaramutesa abwiye kwa gatatu hari abakobwa n'abadamu benshi barongowe amezi atanu atandatu atatu umugabo akagenda iyo buraya akongera akarongora akibagirwa ko yasize umuntu ahangaha barongoranye basezeranye akaza kundeba none se aposto ubu ngubu urande kuki utansezeranya mbonye umuntu nakunze ntabwo nagusezeranya kuki se aposto ko mfite rekomandasiyo na pasitori yaza ntabwo nagusezeranya none se kuki utasezeranya kandi se yararongoye dore atestasiyo ngiyi dore divorce ngiyi rwose dore je ne peux pas kubera nta biganza bibiri bijya hamwe ngusezeranye so ati wapfa cyangwa se wiyapfa kuko mu gihango ntawujyamo kabiri you enter once for life kereka apfuye naho ibingiye abantu bitwaza ngo yasambanye abatababarira se gusambanya ni bangahe abaye umusambanyi ko bamufashe none se abasambanyi badafatwa ni bangahe umugabo yabwiye umugore ati madame mfite aniveriseri tuvugane kuri uyu munsi verite undi ati verite baricara verite aramubwira umugabo wanjye bari abana bane babiri si abawe ariko nditeguye nuvuga ngo dutandukane ariko nibura ni verite umugabo araceceka kandi bari banshyize temo wumve ko binagomeye nanjye ndaceceka hanyuma aravuga noneho ntegereza umugore yarambwiye ati ndabivuga tutunganye hanyuma verite hanyuma umugabo agira atya arahaguruka ngira ngo ajya kubita umugore bura aramusomye aramuhobeye ati umugore wanjye urakabaho urampumurije mfite aba nanjye hanze aba hanze nanjye nabuze uko nabazana verite mfite aba hanze nabuze uko nabacisha none urambohoye babiri tubarere nanjye abanjye babiri mbazane tubarere none se mbabwire aya ni amagambo akomeye abantu muri iyi minsi barakinisha ingo igihugu ntikizakomera kidakomereye ku ngo nta fiyuca ibaho nta ngo zihagaze usibye n'igihugu na cici uragasondana n'umuntu mwanywanya igihango kuko azagucumbagiza uzi kubana n'umuntu utagikunda nawe atakigukunda
mugacumbikirana hafi ha hafi akajya muri dusha umwanga akagira gutya umwanga ukamuserva ibyo kurya umwanga bambwira njye rwanda ngo umugayo uvuna ugaya ugawa yigaramiye akabyibuha umureba kandi umwanga akagira ryo ukamuserva baziko amahoro no kuvuga ngo if you don't like her just divorce ijambo divorce ndiri baho mu barokore ibaho ahubwo habaho separation bigukomereye cyane agiye gutemagura ameze nabi uritaza ariko ntabwo ujya mu rubanza until God touch him cyangwa se until God kill him ubonye ko atangiye kukubita kumereye nabi icyo ukora uritaza ariko ntabwo ujya ku rubanza ngo uvuge ngo naje gusenda you do have no rights icyo ukora utabaza polisi 911 bakaguha akantu iruhande ariko ugasigaramo mpaka haba ari ikintu cya emotion minapenda na murongo afite 54 kilo na sika afite 110 nashaka agire 150 ujye ukopeshe pushi yo kumuheka nta kibazo rwose aracyari madame nubwo atakaza amenyo yose utamusoma kuko bigoye aracyari madame tujye tuvuga ibintu kuri ndemera ko hari abantu barengana ndabemera pe njyewe hari abagabo benshi cyane abagore bambere hari umugore waje kumbwira mu biro hari yarambwira ngo iki kigabo kitarakizwa cyari kizima abimbwira njyewe masasu ngo cyari kizima wagira ngo ni igisimba ngo iki kigabo kitarakizwa cyari kizima yarazi kumusohora tukajya muri bwa tukabyina ngo tukamisi tukabaho none ibintu byanyu byaramwishe azongera mbone nzajya iwacu namureba nkatekeza abagore birirwa ku karago batakirya sitoma zigiye zimira bashaka ko abagabo bakizwa ntareba ariko kwambakire sinamenya ku kero none nawe ngo urakina basore bara please aho kugira ngo nzajye nkosora ibyapfuye ntibikabe basi nzabura icyo nkosora aho kugira ngo nsigare nsanasana ibyangiritse ndakareka gu on ne vit pas pour réparer on peut prévenir urashobora gurumana kugurumana imyaka igusiga uko igusiga aho kurongora nabi urakajya mu ijuru utarongowe ibi birarutana birarutana kuko upfa wireba bana wowe ntura simbwira abashatse bo turi muri reparasiyo na tabaraje sinzi uko nabyita bo turi muri sekuru abashatse bo ni SOS bo ni tota ndabwira abatarashaka ndabwira abatarafite adeshije bakireba amaguru w'agatuza umutwe amazuru uburanga bakireba ikibero n'ibindi n'agatuza n'amabere murapfuye ndabwira abatarafite adeshije y'ubuzima iba condemninga for life cyangwa se bakiza for life ndabwira abagifite choice simbwira abayirangije bo turacyasanasana turebe ko twasovinga ikintu ndabwira abagifite chance kuvuga none we ndavuga abagifite uburyo bareba akavuga ati imana wantabaye nimba atari we mwiki cyangwa nyike ariko ntiwemere ko mbijyamo ndabwira abagifite chance yo guhitamo simvuga abahisemo uwahisemo wowe niba byabaye bibi tutahise ese gusove garde ariko nta kindi you are done uzi kugira amezi atandatu mukundanye n'umuntu apene marie akaguta kandi akarongora calme ntabitambabaje agahemuka kumugaragaro uburokore ntabwo ari ikindi ni ukuba committed kuri covenant uburokore ntabwo ari fete hoya uburokore uvuga ngo icyo niyemeje mu mwami nzakizira uburokore ntabwo ari cyangwa se yarongo umukobwa wa kanaka ufite amafaranga sekuru wabo se wabo yari rubangura ntawe urongora amafaranga cyangwa se ngo arongoye kubera kanaka ngo afite masters ngo ebyiri ntawe urongora ubwenge na sirabisi barongora umufasha
cyangwa se ngo uriya mukobwa yakuriye Buraya ngo azi gukominika, ntabwo ari nk'abaturage baranga kominika ngo yizi Buraya ngo buravugana kumva afite ibitekerezo bizima. C'est une fille vraiment réfléchie, elle réfléchit, na urongo réflexion cyangwa se ngo uriya muhungu ngo urabizi ni umuhungu ufite ubwenge cyane. Hoya rwose, marriage is about life, time, life. Niyo mpamvu Yesu tuzamukunda kubera haje igikeri. Erega mariage yacu rezo ntabwo ari mariage temporaire, ni avi. Yesu yari ari mu ijuru ameze neza, umwana w'Imana ari n'Imana, arabisiga yiyambura ubumana, araza avuka sans berceau, avuka mu kiraro asize ubwiza, aravuka kuri se na nyina Mariya na Yosefu gutyo. Aza ageze 3:3 arapfa amenya amaraso ye kugira ngo tumwemerere aturongore. Maze gupfa abatanze inkwano turamwemera, abamwemeye simvuga bose, abamwemeye. Hanyuma rero hamaze kuturongora n'abagabo bose, adusakira icumbi de aradutunganya buri munsi. Bivuga ngo kugira ngo tutagira spotless, tube spotless, tube zero fault. Aradutunganya akaduha umwambaro, cyane cyane umurimbo w'imbere. Vuga ngo umurimbo w'imbere, nimuvuze neza, bivuga cyane. Vuga ngo umurimbo w'imbere. Binyandikire di hariya Petero wa mbere cyangwa se na Efeso na Petero wa mbere. Petero wa mbere, sorry. Ya kuri verse no banga tuwa. Ngaho musome umurongo wa 3. Muyandi magambo, umurimbo wanyu ube wahe? Bisobanuye iki w'imbere? Uw'imbere busobanuye iki? Mu mutima, character, mu myifatire. Mu yandi magambo, Imana ntabwo yanze bote yo hanze vrema, kandi nta utayikunda. Abakobwa beza ndabona ngaba, abamama beza, anapiga ka parfait ka bien, ka chenette katari chene, ka chenette ka bien, ubona classique, akambara neza, agatomura ukabona arakeye, utuzi turatunganye, kandi aratera rayonnement nziza. Umurimbo ntabwo ari bubi rwose, ariko rero umurimbo uwi hanze ntukaruta uw'imbere. Ni question ya comparaison. Mu yandi magambo, ntabwo wagapfuye mu mwuka utera imbere mu bigaragara. Reka mbivuge gutyo. Muri iyi minsi Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, n'isi iratwigisha cyane kurimba hanze no gukanisha imisatsi n'imyenda na zahabu na nani, ugasanga l'exterieur ni nko kwita ku envelope ibara wipfa. Ugasanga abantu bari très préoccupé n'ibyo hanze, imitima yabo iraboze, ariko ntibayitaho, barita ku myambaro garagara, flaka flaka flash. None se ni bangahe ahangaha batararongora mariage kubera batinya facture y'umunsi wa mariage? Njyewe ndiho ndategura uburyo nzajya nsezeranya abantu saa yine kugeza saa sita muri kiriti hagati nk'ubu. Noneho ukagira imana yo kuba ufite abagutahira ubukwe abantu 1,000 bubusa gratis ntamu waza nk'ubungubu ngiye gusizana umuntu ahangaha, mwese muze muri maje ku gitugu. Icya kabiri, nkabasezeranya hano ukamucyura hakibona, ibi by'amajoro nabyo biratuguye. Icya gatatu, tugatanga fanda twebwe cyacu, washaka ugatanga contribution tugaha abantu fanta pre bakora ubukwe bwa danje hano, aho kugira ngo uzafate kredi uzishyura imyaka 20 kubera kurongora umunsi umwe. Kandi amariyaje ntabwo ari rongoraje, mariyaje ni mariyaje, ntabwo ari rongoraje. Mariyaje ni ukubana, ariko uzi kubona umuntu yambaye veste ya $10,000 ziriho eshatu enye ari bije yagura inzu kandi akumva normal, akagura bakazana gato ya 700,000 francs ikaba miliyoni
ifite amapine na moteri ibuza amapapa gusa maze igira icyapa bakayizana kuri kifite twa etajete na etajete ukabona abantu none ugasanga wava muri mariage ugasonza le lendemain kubera iki ibigaragara birajya kuruta ibitagaragara kandi Imana ishaka ko ibitagaragara by'indani bikomera kuruta ibigaragara ariko kumera ntabwo ari kangatajwe kumera ni imbere umurimbo wanyu wo kuboha ntube w'inyuma wa zahabu kwambara izahabu gukanisha imyenda uzo muntu gufata ideni ry'imyenda agafata ideni rya ideni rya biju buri kwezi kandi ahembwa sase nkami n'umugabo we hamwe salaire combiné noneho samir ikagura biju n'ibitenge buri kwezi et à la fin kubera just ubwo hari undi mu mama ugurisha ibye kugira ngo baramuke isi kuri compliqué niyo mpamvu Imana yabwiye Samuel wowe urareba ku bigaragara ariko njyewe ndareba ku bitagaragara wabonye Eliabe akomeye muremure urareba rero umugeni wa Yesu ni umugeni ufite umurimbo w'imbere kandi uwo murimbo urakenewe Bwana asifiwe sana ndavuze ngo Bwana asifiwe sana ndavuze ngo Imana ishimwe cyane ndavuze ngo Imana ishimwe cyane wenda ndabakomerekeje nta kibazo ariko ndikuti ushobora kwakira cyangwa kwanga urukundo rw'ubukundo choice 2 ushobora kwitunganya nk'umugeni kera mu kinyarwanda wabaga azarongorwa yamaraga nka emwa sans sortir bamukandisha amavuta y'inka gororaje nta atajya hanze bamubitse atazaba n'ikimukoraho kubera iki aritegurira ubukwe umunsi w'izina natwe tuzatwe kuba twitunganya kubera umunsi w'izina ngo umunsi w'izina kandi uraje si n'icyo gusa tukaba nta muzinga nta munkanyari ntaki tushaka umurimbo w'imbere ariko iyo mureba kababwire iyo mureba uko isi igiye gushira ntimubona ko yashize kizirimo mu kireba ejo nanjye nagiye ahantu bita ngo ni Simba restaurant sinzi ahantu bwari ubwa mbere Simba ahantu hafi gutyo bwari ubwa kabiri nkandagi uzi ko le 30 décembre bwari ubwa mbere ngera kuri nani kuri UTC ngera hariya muri nakumati madame akajya ntambagiza anyereka umujyi uzi impamvu se soko ndakindi ndi telema preoccupe nijuru ku buryo umwanya w'ubuzima busanzwe uragenda ubura none nibwo narebye Kigali ko iteye imbere cyane shopping center raye ra ni je me suis rendu compte ko twageze kuri Nairobi vuba hanga kuri Joburg muri speed ariko I was not away ndana mbere ko numva impamvu ibyaha by'ikizungu byatugezeho kuko umwanzi aragenda amajyambere yo hanze ayatwandurisha pora avuga ngo shyiraho 2 Corinthiens 11 verset 1-3 maze twisengere uwo ni Paul uvuga ngo icyampa mukanyihanganira ho hato ku bupfu bwanjye nyamuneka bugire bate munyihanganire umva rero icyo yihanganisha kuko agira ate ifuwe ni ikintu ki umuntu avuye irande buri wese ubonye mu nzira uvuye irande thank you merci ubisubiremo neza mwabivuze neza ubisubire neza abikasirazo uvuye irande ukundi ubusa njye nabona umuntu atambukana ngo ndafushe vuba si ariko uramukije madamu ukamutindaho cyane
nakureba ikijisho kugira ngo witaze vuba umuntu ndafuhira rubanda ufuhira ukuntu nuravuga ngo ndabafuhira kuko mbafuhira ifuhe byo mu buryo bw'Imana riraba kuko umva impa bafuhira nabakwereye umugabo umwe ari we Kristo ngo mubashingire mumeze nk'umwari utunganye I like that niba fiancé naba fiancije naba fiança none maze kuba ndumuranga numuranga harya umuranga ndumuranga mbakundisha umwana hanyuma rero mbona uburyo mutangiye gukunda chérie Jésus ariko aravuga ati ikibazo mfite nuko mfite ifuhe nasanze mutangiye kuvanga hamwe urakunda Jésus ahandi urakunda isi kandi rero iyo ukunze ikindi kitari isi kitari uwo wakunze utera iki utera ifuhe utera umushiya utera intambara ariko ndatinya yuko nkuko ya nzoka yohejeje Eva uburyarya bwayo ko ari nako intekerezo zanyu zayobywa mukareka gutungana no kubonera ibya Kristo turashaka ko buriya kutamubona rwose ni teori kandi yaboneka haleluya umwami yadusura pe it's possible kandi wamubonye ubizabura hinduka ariko uyu munsi umenye gusa ko nta gukiri umukobwa wigenga wararongowe ahubwo ubukwe bugiye kuba vuba bwana sifiye sana bwana sifiye sana bwana sifiwe sana reka ndangiza mvuge iki kintu haba hari umuntu utaraha Kristo ubuzima bwe haba hari umuntu udafite Kristo mutima we haba hari umuntu utarasezerana haba hari umuntu ukiri etranje rwose nimba uri aha ngaha just do this za muri kiganza tuyu munsi nanjye ndashaka kuva muri stage nshaka kutakira Yesu kuko ari niyo mahirwe yawe just like that nimba hari umuntu ahangaha ushaka kwakira Yesu umwana umukiza we rwose uyu munsi ni uwawe nawe ukore mariage aba bose bagutahira ubukwe you are free to do that karibu sana uracyahawe nawe ihirwe rwose uteganza Dokwatiga zamgeza rawo cyo bugufi dutsenge. Bacuranga bakomeza. Bugira Imana Imana shaka ku kufata n'umugeni kwitegura. Ufata ikiganza tangiye gusenga. Rashata baba Yesu we gitare cyatu muri yo yacu. Uri mwana wa mahoro urumwe. Uri mwana wacu uri gitare cyacu uri giringiro byacu uri ntumbere yacu. Uri kunesha kwacu. Uduhindura amateka amahoro yacu. Uri urakora imirimo itatazanye uri urahindura imitima uri urawubaka uri uwo mwana musomari yatuwa yatuwa somo ayi Yesu ayi gitare ayi bungire we ayi imbaraga zacu we lembroshete makatero baba rashata kayata baba ramambroshete kata Yesu we Yesu we Yesu we Yesu we Yesu we Yesu we kayanda bala mamba komeza kubwira rwose Imana ikivuye cyawe cyo kuri mugeni utunganye utunganiwe Yesu just get ready get prepared shanda baya baba rama mama sherebo shinda baya baba rataka shotoku uyu munsi nawe nuwawe